Twana n'amacinya, ariko Nta ndabona. mwana ntaki, ndebera abantu tukiri abageni, uhise utangira gushyiramo igitanu. Uri kubona bizagenda gute? Si ubwo nashaka no kukubyara. Ubyarira nde? Wowe. Njyewe? Washatse se udashaka kubyara? Wajya kubyarira ba bandi se, ujya guhena nabo mu bihuru. Mba ko ari mu mihuru nyine. Ni mu bihuru nyine. None se wagiye gusambana nabo uyobewe ko hano turyamamo? Uyobewe ko ufite umugabo? Se chéri, wambabariye. Abarwa n'isi ahandi. Nanjye ngo narashatse, naherekeza abashatse ngo narashatse. Yeshya ugikuremo nguhe nyoko, twicanemo hano muri nutsu. Umva mugore mwiza, uyu niwe mugore wanjye. Wiki ahubwo nicyo nzajya mfumba. Aje nzanabibwire mama. Ubwira nyoko rogotwa rogotwa, n'ubundi usanzwe uhitwa, niba ari no guhitwa, niba ari no kurogotwa akanya. Chéri, ubundi wasaze reka ibintu nk'ibi tuzadutongana ku manywa, dutongane turi no mu buriri dutongane, ko nzi ko umugore n'umugabo biringanira, ko ari ku buriri ukaba warashyizemo kino giti, ubona bizagenda gute? Reka nkubwire. Mama Njyewe wawe se yarakubwiye ngo Njyewe nkubwize ukuri, njye ntabwo naca mu mwobo abandi baciyemo. Noneho ndeba njyewe mbibona iyo ubikora simbimenye. Umwobo nyine, umwobo niwo wakuye mu rugo, waje kunsaba uzi ko ndi umwobo. Sasa rero menye utanzi, ushobora kuba utanzi neza, kuko ubu ngubu aho ikipe igeze ndabona ushaka ko noneho duterana ibitego neza, sibyo? Ndakubwiye ngo amahoro njyane. Niba udashaka kumpa amahoro ngo njyane, ndagukuramo akameza ku kari, niko bimeze. Njyewe nyine agashinge mbe ndaguha nyoko. We ntunkange, ubu dufite uburenganzira buturengera kandi twasezeranye ivangabutungo, wacu ukwawe nanjye nacu ukwanjye, twe tukagabana upfa umuntu. Ukagabana nanjye? Nawe. Ibyo wazanye se wakoreye? Hey, twasezeranye, twabonekaga hariya se akaboko, uzi yuko turi gusezerana iki? Niba hari n'umurizo wazanye uvanye iwanyu turareba. Ngehe. Ubwo rero urumva ngo natahira aho se? Umva, ndeka nkubwize ukuri sasa, umva. Utankubi. Utamenyera. Utankubi. Nagucapa, njyewe nagucapa buriya. Iki giti wasize hano ushobora kubona ari nawe nyashije. Ujye ugikubitane. Weho. Inde? Hari undi uhetse se? Uru rugo ni urwanjye, urukumva amabere, urukumva. Ngo mbanze nkubwire rero. Ubwira nde? Ubwira nde wambaye? Ni amagi mpetse mu nda, nta ntwara dufitanye kwa mfa. Ni amagi uhetse? Nkayo. Ngo hamagara buriya bugoryi bw'iwanyu buze ubukure hano. Mu nkurano se yuko ari Waramenyereye. Niba banzanye se cyangwa Waramenyereye niba ngo uzajya uhamagara ngo abayobozi Ndekura. ngo ba Ndekura. Reka nkubwize ukuri, urukumva, ushaka kuntera umwaku ngo bapfuye. Ndekura. Ushaka kuntera umwaku ngo bapfuye, ndagukura amenyo njye ukareba. Shari, ndekura. Niko ushaka ko nkwiciramo hano? Ushaka ko nkwiciramo hano? Shari, ndekura. Ushaka ko nkwiciramo hano? Ashira amenyo wamba nk'akazi, ye ntabwo ndi chéri wawe n'undi munsi. Nawe chéri wawe se wanzanye iki? Igihe turenge kino giti nguhenye. Kuraho izo ntatsi, kuraho izo ntatsi, kuraho kuno kuguru, kuraho kuno. Nakubwiye ko Ese ndekura. Mana yanjye, ndica umuntu. Shari, ni wanjye. Ndica umuntu, ndakuruma njyewe. Washingwa n'igiti murenge hano, kandi ibi bavuga uyu mugore ashaka aka munani, unshaka aka munani, ushaka aka 10 cyangwa aka munani? Kamunani k'ikizi. Ndekura. Ubundi uri umugabo Bari- uri iki? Ndi umugore se? Ibaze nk'abantu baje bagasanga hagati yanjye nawe harimo igiti, bavuga ngo iki? Nakubwiye ngo sinshaka kubona ubwo busa bwawe. Nyine ngo ubusa wabwirukaga. Hari ibintu bitumvikana se bihari? Wabwirukaga nyine ari ubusa. Nyine ferme ta bouche que tu es poli tuva frere kuko no malade. Bose bari kubyakora. Reka nkubwire, ayo maso wagira ngo ni urunyanya rwo mu nkuka, ukumva jewe sunyuriye. Ndakurira sura igiti. Ni amahoro rero. Amahoro y'ibikizi? Ni amahoro. Ayo utabonye mu burozi ngo uzayabona. Nta wamuzi. Ntayo uteze kubona. Uyu muzihara nshaka iki? Ngo umukishe, ngo umuki. Mba. Reka mushinge n'igitoka ahantu. Mba mbanze ngubwire. Kandi sinzi ikintu ushakaho, ushaka akamunani. Ndekura, ndekura, sinshaka gufunga, ndekura. Byose ni wowe, ari byose ni wowe. Nakuru nakubwira ati: "Chéri, byuka, shaka iki n'iki," ntunyumve. Byitwa ngo turajyana. Hari undi mugabo nashatse se ku buryo ari we nzabwira ngo niko Nakubwiye ngo ngo wambonye ngo ndi mu nakubwiye muhanda ngo ngo ndi gusambana? Nakubwiye ngo reka kundushyira mu matwi. Imitungo ni iyanjye, waje uyinsangana. Ngimiki? Ako, uri kunkoraho, Nagukoraho. uri kunkorakora. Njye ntabwo ndi indaya, uri kumva? Nagukoraho. Reka kunkorakora. Ni umugabo wanjye. Ukagaburirwa ibisiga. Wowe se biriye byakwanga none n'isoni? Wowe Mana uzagera kuki? Jesus, uri kureba iki kigeragezo wampaye kimeze nka corona virus cyangwa se Ebola. Imana se nawe urayizira? Nawe urayizi? Kuko ndabona Mba mbanze nkubwire. Ngo ukavugira. Nkuraho ako gatoki we, numva intoki. Ndaje mpamagare iwanyu, mpamagare na mama, mbabwire ibibera mu nzu. Nimba ariko nabo bubatse simbizi. Maze iti se mama yaryamaga papa yashyize igiti hagati y'uburiri. Unababwire yuko wagiye kucyanika mu muhanda. None akantu se ukibagirwa. Wehora reka Eh. mbanze nkubaze uko wabonye iwanyu nyine mumeze. Nyine Mabukwe oya, wanjye. oya, oya. Mabukwe wanjye yaryamaga na data bukwe Nyine harimo ndakubwiye ikirere. ngo aka kantu nako ukibuke, uze kubabwira yuko wanasambanye mu muhanda, nabyo byongereho. Ibyo barabizi na cyane. Ntabwo utuyobozi inkoni y'icyuma, mwaka kubitwa n'inkuba mwe. Nawe Urasambana nawe warangiza kapanu, ugashaka kugabana ibintu byanjye. Nawe kapanu bita gusiza. Sha, urumva? Don't worry. Isoni. Sawa. Kagabana ubu yewe urasetsa. Umva, tugomba gusatura guta tukanganya ikindi, ugafata kimwe nkafata ikindi, isahani ugafata imwe. Umva ewana, kuko twasezeranye imvangamutungo, ntabwo ari imvangamuhaha. Wareka kunkoraho, Mayimuna we. Ngomba kugukoraho. Mayimuna we, dayimoni. Chéri wanjye. Ariko urashaka gukozeho urushyi mu kanya uvuze induru ngo ndakwishe. Warumvise? Mva nkubwire. Ntabwo nshaka kurara muri gereza rero, nta mahoro nitsindiye, sibyo? Reka ndyame muri ano mahwa. Karyamira ino ngiga washizeho. Cyaryuka, ntabwo ndyamana. Banza nkore ibyo nakubwiye, ntabwo uryama.